Dukomeje gukurikira Pacis TV reka tubabwire ko rero nyuma y'inyigisho itanzwe na Nyicyubahiro Musenyeri Eugène Dushimira Urukundo gisonga cy'umwepiskopi wa diyoseze ya Gikongoro inyigisho tugarukaga ku buzima n'amateka y'amabonekerwa n'ikibeho ngize umugisha wo kuba ndi kumwe na Padiri Mariko Nizeyimana umuyobozi wa seminari ya Rutongo. Padiri Mariko mwaramutse muraho. Uyu ni umunsi mukuru mwiza muri Kiliziya Gatolika Bikira Mariya Mwamikazi wa Rozari ariko ni n'umunsi wawe mwiza isabukuru nziza y'amavuko. Urakoze, urakoze cyane. Uyu munsi ndoje no kuri icyo ngicyo uyu munsi y'impurirano yakiriye gute? Umva ni ibyishimo bikomeye, ibyishimo ndengakamere kuba naravutse kuri iyi tariki ya 7 z'ukwa 10 umunsi mukuru wa Rozari, umunsi mukuru muri Kiliziya twungutse abapadiri babiri ba mbere, umunsi mukuru navuga noneho bikaba bigasenderezwa nuko noneho abepiskopi bahisemo iyi tariki ya 7 ngo aribwo abaseminari bazajya bakora urugendo rutagatifu hano, kandi ndi umwe muri abo barezi babo, ndi umuyobozi wa seminari nkuru ya Rutongo. Mba numva byandenze ibyishimo bikomeye. Murabyumvise rero Padiri Mariko Nizeyimana agize isabukuru, ntago ngiye kuvuga imyaka kuko ntago ari cyo cy'ingenzi, ahubwo ni ukumenya ibyiza n'icyo ashimira Imana kandi arabivuze. Uru rugendo rutegurwa buri mwaka bishatse kuvuga iki mu buzima bw'abaseminari? Hanini nk'uko mukanya nari mbivuze bashatse guhuza n'iyi tariki nakwita itariki y'ubusaserdoti, kuko ari bwo abasaserdoti babiri ba mbere mu Rwanda bahawe isakaramentu ry'ubusaserdoti, ariko cyane cyane barushyira mu ntangiro z'umwaka w'amasomo kugira ngo abaseminari babanze baze biture umubyeyi Bikira Mariya bamuture uyu mwaka, kuko tuzi ko ari umubyeyi w'abasaserdoti abafatira iry'iburyo, abahishe mu gishura cye, abafata akaboko agendane nabo, kandi rwose arinde umuhamagaro wabo nk'uko yarinze umwana we Yesu Kristo, nk'uko yamubaye hafi akamurera imyaka igera kuri 30 kugeza igihe atangiriye ubutumwa. Ubwo ni uburyo bwo kuvuga ngo natwe adufashe kurera aba baseminari kugira igihe bazahabwa isakaramentu ry'ubusaserdoti bagatangira ubutumwa. Murakoze. Ni byiza cyane, ni umunsi mwiza. Nk'uko rero n'umwaka ushize twari turi hano hateraniye abaseminari baturutse i Rutongo, Munyakibanda, Inyumba ndetse na Kabgayi. Hanyuma rero hari abantu bagira amatsiko gatese abaseminari iyo bari kurerwa bahora basenga gusa, kuko n'abantu bavuka mu miryango nubwo umwana umuseminari aba yarasabye ati ni munyemerere njye kw'Imana kandi ababyeyi bakabimwemerera. Watubwira ubuzima bw'umuseminari mu camakeya kubadukurikiye? Biragoye kubivuga mu camake yo kunsigaranya iminota nk'ibiri. Abepiskopi barimo barashyiramo imyambaro ntakererwa misa, ariko nk'uko yavugaga ntago bahora basenga gusa baraniga amasomo. Ni ikintu nacyo duha umwanya, kuko muri iyi si turimo abantu barize bakeneye umuseminari umusaserdoti wize. Bariga, barakora siporo, bagerageza no gukora ubutumwa hafi y'aho bari. Burya za seminari zikora ubutumwa hafi mu bakristu babana nabo, ariko nyine nk'uko wari ubivuze umwanya w'isengesho niwo uruta iyindi, igitambo cy'ukaristiya, amasengesho ya buri munsi n'ibindi byose bibafasha birumvikana batirengagije ishapure kwisunga umubyeyi Bikira Mariya. Ndumva mwambabarira, turaza kongera wenda abadukurikiye tubwire ko Padiri Mariko Nizeyimana nawe ni umusaserdoti agiye gushyira umwambaro wa liturujiya, hanyuma tukareka mu gitambo cya misa. Turamushimiye Padiri Mariko, turamushimiye. Urakoze cyane.